ifunguro ariko mbere yo kubirya mureke tubanze dusenge reka dusengera ibyo kurya maze turye kadusenge Uwiteka Mana ishobora byose turagushimiye kugira neza tugushimiye ko waduhuje tugushimiye ko wabanye natwe kandi ukaduhaye ifunguro Yezu uri umanure kandi urihe kugira ngo itunge imibiri yacu tugire imbaraga tubashe kugubwa neza kuko Imana ishobora byose icyubahiro kibi cyawe kandi uganze mu mitima yacu mu izina rya Yesu Kristo amen. Biraryoshye cyane erega ndatwika shahu uzi ukuntu nteka neza nta makuru ufite abashyitsi bakunda kurya mu rugo baje kudusura iyo bagarutse barambwira tudutekere uratwika we kabisa umva kabisa biragaragara uswa no mu kirori azadutekera mu kiriya kirori ntawe kirahari se ehe wa ako kantu kirahari rwose biranshimishije ahubwo se mubimbwire vuba turaza ko biganira katubanze turye ko ntabwo twakora imirimo ibiri ariko birasanzwe ko umuntu arya aganira ni nabwo ibiryo biryoha ibiryo biraryoshye kurya uganira ntabwo biraryoshye cyane Sheri ishimwe ibihe byiza twagiranye kandi rwose ntaryohewe niko ntaryohewe nanjye nuko sawa cyane rwose uzajya bituma ngukumbura buri munsi njye noneho ndarara nk'uruhu inana nziza yego nta mazi arenga akanogo yego ushaka kugusezera ukagera mu rugo kare nanjye ngataha cyane ubwo bigoye kuko rekura ndumva bimvunye cyane yego numvaganye twagumana niko yego bo kadutandukanye ku mubiri ariko ku mutima ntabwo ndi bwibagire see you cyane sha ndandihaye kabisa biryohe ni bwa wundi nigendere none numva nta kintu bikemuyeho ngo tuzadusubira nta kundi ihangane mwana we ariko wite ntudufashe ko kudufasha urubyiruko rw'iyi minsi nanjye nari mbonye undi se anti nawe yabaswe n'ikirokore reka sinakubwira n'usubiye ari kunyumva koko ntabwo azi Kamikazi ikiga wallahi nimba nagihenze bye kiramenze ariko ninjye nacyo mbere n'inyuma ni ukuri ndabashimiye cyane aho papa wa Keve yagiriye muri gereza mbashimiye ubwitange mwagize mujye mutwitaho mwita ku muryango wanyu pe nari mfite ubwigunge n'ubwihebe numva mbese nsigaye jyenyine ariko ndabashimiye yego muzakomeze uwo mutima kandi Imana ibahe umugisha niko bimeze Alo? Meze bite? Alo? Amakuru Ni meza? Nanjye urukumbuzi ruranyishe pe cyane okay ngaho mama pure kandi ukazaza wambaye kwa kundi kuko
Wow. Sheri wigira ikibazo? Ndahari. Yego. Nanjye ndumva nishimye ko tuzongera tukabonana. Naribi. Naye ndagukunda. Gusa noneho ninde kugira inama zo kwambara utuntu tugufira? Wigeze umva ijambo utuntu tugufi? Ibyo nubisha vuga ngo uzazambaye twa twenda ubwo nudukibizo n'izindi none mu myenda yose ngira ukeka ko ufite mu myenda migufi nyari bambwiye nzaza nambaye. Mbese kandi nushaka witonde. Utazantera umutima mubi. Ndakureka ukitwara uko ushaka kugira wisanzure ariko nabyo ntabwo bibona. Ugomba kondeka ariko n'ubundi kuri mukuru wanjye ntabwo uri mama. Ndaho ugenda shogoshera. Ndagenda njye. Ariko mwana yanjye ubu narumiye koko. Papa wanjye agira ati afata umwana kungufu amufunge. Mama wanjye nayo nituzi yari. N'uyu murumuna wanjye nawe agende yigiye nabi kuriya. Uno ejo ndazaba yazanye hano umwana kandi tutandukana nuko tumurira. Bamana ujye udufasha koko. Rerukana cyagihe nkubona twahuriye mu muhanda uri muranganira. Burya akiyemo n'iminsi kabiri. Nuko nuko. Meze shana hese. Ndatembera muri karitsiye. Niyo ntari mu kazi cyane ntabonanye na sheri wanjye ndimo nditembera. Sheri wawe sameza ati mwana. Tunyanye neza. Nyamara cyusa rero uriya mukobwa utereta umenya neza ko ari umunyeshuri. Umunyeshuri se nuko uvuga ngo iki uretse nkwere shaka kandi reka nkubwize ukuri uriya mukobwa utereta ukaramuka umuteye inda ubuyobozi bukabimenya uzaba ufite ibibazo. Mbikubwiza ukuri. Cyusa we cyusa uzajya uvuga ibyo ushobora no kusa ikintu cyambere ni umunyeshuri ubundi ishuri ry'umukobwa n'umugabo ntabwo warubizi ahubwo wowe uri umwana. Ishuri ry'umukobwa n'umugabo ikintu cyambere. Reka nkubwize ukuri baramubonye nakubwiye inshuro nyinshi wanga kunyumva. Umunsi bagutambikanye bakakujyana iriya kwa mbuga nibwo uzumva neza yuko ibyo nakubwiraga byose nakubwiraga ukuri. Twarakundanye. Ndamukunda. Uramukunda? Sawa nawe ukomeze uvomere mu bivu. Nushaka uzumvira Imana icyo nakubwiye. Kiriya kinazi kiranze kiramuntwaye. Uranze uramujyanye mujyane ariko amaherezo ni njye nawe. Buriya rero nibyo gemba mbabwira mukagenda habeye. Habya ntibyanze bikunze mushobora kuba namwe mugeraho mukijijisha mukanywa ku biyobyabwenge mugahora mumbwira ngo kariya gakungu ngo kurama mutaramanye muganira nk'abasore kandi igihe nasanze muri abantu mushobora kuba munywa ibiyobyabwenge mukabeshya. Niko wasobanura gute uburyo umukobwa yatambuka agatambuka muri kumwe muganira musangira akantu bisanzwe nangiza mugahita mutangira mukamushwanira kugeza ubwo mushwanye na mugenzi wanyu mukamwashaka no kumugirira nabi. Aya witubwira ko ubiye biya bintu yadukorera ibyo mbese si byabayeho. Umwana ibyo byibura ari byo ngibyo sibyo kuko niba tuba turi kuganira turi abahungu umuntu ku mungu ntacyo yamarira ubundi bro. Mu gihe umuntu aba abonye amahirwe rero yo kubona umuntu nk'uriya uriya se ko namujya wewe nakujyaho.
ngaho umvise igisubizo amaye ariko nibyo se gute ese ibintu yadukoreye nibyo umukobwa araje tumusifuye turi kumwe ahubwo ashaka kugira ngo yibonekeze kuturenza kandi twari turi kumwe tunasangiriye hamwe nese umukobwa mwese mwari mumuzi mva mbese hako rero reka gihemba nimba twese nta n'umwe wari umuzi niyo mpamvu rero nta n'uwagombaga gupanika ibintu ngo yumve ko umuntu ahise amutsindira ikintu nabahamagariye rero urumva ibyo ngibyo bikora abantu banywa ibiyobyabwenge sibyo mama ibyo numvishe ni ukuri cyangwa ndacitswe Kevin ucitswe gute se oya mama Kevin uyu mwana tugomba kumubwiza ukuri amaze gukura nta mpamvu n'imwe yo kumuhisha niko bimeze kuko ibyabaye byarabaye nta mpamvu yo kumuhisha Kevin papa wawe nibyo arafunze ari muri gereza yazize iki ndaje mbikubwire nabyo papa wawe yazize icyaha yakoze cyo guhohotera umwana w'umunyeshuri kandi ntabwo ari n'ibyo gusa mufite n'abandi bavandimwe bandi batatu ntabwo turabamenya neza ariko amakuru turayafite ko bahari ariko natwe ntabwo turabamenya ariko dufite amakuru ko hari abandi bana yabyaye ahandi papa wanyu ubwo rero nitumara kubimenya neza nabo hari igihe mwazababona sibyo Kevin mwari wabyumvise ugomba kubyakira mwana wacu kandi ubyakira utuze sibyo papa wawe nubwo afunze ni muzima ariho azanafungurwa igihe nikigera sibyo uzi n'ikindi mama ngeze ishyaka ryo gushaka abandi bavandimwe banjye tekereje neza mwana wanjye ndakwiye ko mumenyana